We Bruno, Bruno. Karame papa. Hasa Bruno, wabaye gute? Wabaye gute? Wari ukiryamye? Uyu munsi ni kuwa kangahe? Ni ku cyumweru, papa. Aha, nshimye ko ubizi ko ari ku cyumweru. Hanyuma ku cyumweru hakorwa iki? Ntabwo mbizi, papa. Eh, ntabwo ubizi? Hakuzi ko nabyaye igihoni. Uyu munsi wabaye ko ari umunsi wo kujya gusenga, none urakiryamiye, urakiryamiye, uri mu buriri uraryamye. Papa, ariko nari ndimo mbyuka. Eh, wari uri mu byuka rwose. Gira vuba, gira vuba, ujye kwambara ujye muri Sunday school. Urabona igihe kitagucitse. Ese papa, ndajya muri Sunday school nabura? None se kuburara ijoro rimwe we byagutwaye iki? Ese papa, uyobewe ko n'ejo nabwiriwe? Hanyuma se ikibazo kiri he kuba ejo warabwiriwe ukaba waburaye, hanyuma tukaba tugiye gusenga? Ikibazo kiri ku nzara mfite. Okay, ikibazo kiri ku nzara ufite, ariko igisubizo nacyo cyabonetse. Se wumva se papa, amafaranga se yaje kuva he? Oya, igisubizo ntabwo ari amafaranga. Igisubizo ahubwo ni ukuba tugiye gusenga, amafaranga akaboneka. Papa, ntakubeshye, numvaga nta morale mfite yo kujya gusenga. Ariko njye ndayifite, kandi kuba nyifite nawe ugomba kuyigira nk'umwana wanjye. Genda wambare ujye muri Sunday school udasanga yarangiye. Gira vuba se. Papa, ariko jyewe biranangoye. Oya, ntabwo ndimo mburana nawe, sabaganya ahubwo, ugire vuba. Ako Bruno, Bruno, hase iki cyana na antibare kiri kwambara. You think say they wise? Papa, ntarangije, ndagiye. By me, Apostle will hear of this. You are a mumu man. Urabona ukuntu iyo myenda ikubereye? Wejya muri Sunday school usenge, usabe kugira ngo tubone amafaranga. Nta kindi, ibindi bizagenda bikemuka. Sawa, reka ngende. Ii, jya gusenga, nibyo bya mbere. Ariko papa, wampaye n'100 nkagura n'ibenye. Ako wa mwana we, wagiye ureka gukina koko? Nabuze nayo nako ikibiriti, none urimo uranyaka amajana y'amabenye. Ahubwo ihute, ndanjye ndaje, ndaje mu kanya gato, nanjye ndaba nkugeze. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. You will move out of this house. Oh my God. Si ubu amasaha ntiyangendanyira. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Bá mi. Hey! Apostle will hear of this. Jésù! We mwana, wihangane, ibiceri byose uko nanze kubiguha, ahubwo imyanya nigenda ibura. Ibiceri si ikibazo rwose, ahubwo niwanabiguha aka kanya ukagenda ubijyanye. Cyambere cyo nyine ni uko na shida mwana. Mbese mwana, ko ntari mperutse kukubona muri iyi minsi, uri gukora udiki? Sha, muri iyi minsi nyine ndimo nkora aka kazi gakakaye, nakuraga amabuye, mbega muri make nta ndimo ngwana nuko nabonera n'ibiceri. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Kumanuka, reka nguhereze 1000 unjyanire kuri wa mwajenti akumbikiriza kuri nimero iherwa na 401. Mbese mwana, ko ndoze wampaye 200 nkaba afite 1000, ubu ikindi cyagihe mwana? Reba neza sha, reba neza, nanagoye 2 byuzuye. Ndagaruka. Reka Nta urebe kindi neza. mfite bose naba ngitaye hano mwana. Uzanye 1000 mwana, cyane kariya kana mwana kagitwaye. Sha, ngwino hano. Aho sha, ubone kariya kana ko gatumva wa wakazana sha, tukazana. Sha, ubundi wowe uruwande. Uruwande. Amafaranga utwaye ari hehe? Yewe, nta mafaranga afite. Ubundi si uruwande. 1000 utwaye kigiye mwana. You can be prosecuted for that. Ngaya mwana, ngaya mwana, ngaya, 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 ngaya. Irú ọmọ wo wá rèé torí. Wari ukijyanye? Iso wari he? Numvaga ashonje. Iso wari he? Ari aho inyuma. Yitwa nde? Damasi. Oh my God. Uyu ntabwo ari umuryango, uyu si umuryango we. Aho wumva ikindi gihe. Banza wumve. Itonde, itonde. Oya, mwe murafata umwana gutya mwishinga umwana ugana gutya. Itonde. Niko shabiti mwabaye gute ubundi? Turabizi ko ari umujyambere, ko ibanza witonde ubaze ibyabaye. Wabajije icyatumye Ahubwo- Oya, umuntu yanabadiga, umuntu yanabadiga umwana ugana gutya. Iki? Uyu abasore bangana nawe Wabajije murafata umwana icyatumye murafata umwana, muramubona agiye muri Sunday Itonde, school mwara. umwanzuro uriho ahubwo ibyo atwaye. Viye, banza umubaze yatwaye iki. Nose bigenza gute se? Ntabwo Uyu mwana usobanuye. we, banza umubaze uko bigenze, ureke kuza uhubuka uhubuka ufata abantu gutyo. Oya, agiye muri Sunday school, mumurekure agende ahubwo. Agende kugurwa gute se? Abanza akubwira wakoze Niki iki samba sha. aratwibye ngo tumurekure? Eh, yarabibye, abibye iki? Twamufatira iki se? Mubwira sha, bwira se icyo Bwira wakoze. se ikintu mu ukoze, agira vuba. Itonde, ngo abwire nde? Abwire se ikintu akoze. Ise ninde? Se ni wowe, si yavuze ko witwa Damasi se? Oya, yavuze ko yitwa Damasi se? Njye ni Damasi? Eh, yababwiye ko se ari Damasi? Cyane rwose. Cyane. Kandi mu buzima busanzwe tuzi ko Damasi ari wowe, urumva ari Ngo budukikire. wababwiye ko se ari Damasi? Yego. So ni Damasi? You be mumu. Wahe njye ndizisha. Yego nyine. Bazakubeshya, ntabwo norora amabandi. Jyewe njye ndimo ndajya gusenga. Ahubwo abana nk'aba baracyabaho, abana nk'aba baracyabaho. Twese sha, uri uwahe? Uwa Damasi. Sinababwiye babe biba n'ubugome, biba n'ubugome. Ahubwo Ashobora wowe urashaka kwihara uko kumwihakana, wowe urashaka kumwihakana kandi uri Urabona dusaba mu karitasi. Ahubwo no si we Damasi se? Ndi Damasi. Urihakana umwana se? Ahubwo ikigaragara cyo ariba, akabikira abandi bagabo ngo bajye kwishyura. Umwana nk'uyu muntu amuzi. None se viye, none se viye, uyu mwana. Umwana nk'uyu muntu Ese amuzi. yakumenye gute viye? Eh, kiriya Yakumenye gute kuri Damasi? Damasi se ese ubu mwikaritse hari utanzi? Mwikaritse ntawe utakuzi, natwe turakuzi, ariko umwana we. Oya, ayo yari amatakira ngo yo kuvuga ngo ni Damasi. Ahubwo umwana nk'uyu muntu amucisha akanyafu, nawe ubundi iki sinanakizi. What do we have this? Utarishyura ibyo yatwaye, utarabyishyura. Njye ninjye. No gusenga ahubwo urabyoromoka. No gusenga urabyihorera, ubanza Urabanza utwishyure. wishyurire uyu mwana. Uyu Nakubwira mwana ntari mu ibyatwaye. ndangamuntu yanjye, njye nkubwire. None Urashize none. Nakubwira ibyatwaye. muri twe hari uwamubyaye. We Icyo muri bukore, mushake nyirawe, mushake nyirawe. Wesha, Umugabo watubeshyaga se? Akagabo kabyara umwana Ntabwo ari papa mugashaka. yiwe. We sha yusisi. Njye ntabwo mbabeshya, papayi ni Damasi. Kirikiya mwana muto, kirikiya. You be mumu. Uyu. Arari ikikarayi cyo mwiherereza, mwihereza, nyuma ndajya gusenga. Mwe nimuhane umwana. Murakererwa n'umwana wawe muzima. Atasiyo. Umva. Bro, uyu musaza ukuntu abeshya, kuki yatubwiye ngo ari kujya Sunday school? Umenye ko utari kujya muri Sunday school. Oya, naje. Kandi atari Oya, uwawe. naje mpura n'abana benshi barimo bajya muri Sunday school, nkeka ko n'uyu ari hagiye. Ubwo njye nari ndimo mbabangamira, mvuga ati ese umwana arimo arajya gusenga mukamubangamira? Ako se, Ahubwo ako muze, umuntu umeze gutya ajya muri Sunday school? Ntukabeshye nawe. Uyu ni umwana wawe. Ese urabona icyango yambaye? Urabona icyango yambaye ari kibise? Tuvuye tuvugishije. Ako se. Urabona ukuntu aka gashati ari keza? Wesha, turabwirwa n'iki ko iyo ari papa wawe Damas, ko ari kukwihakana? Kosa nuko yatebeje nka taramusine, ariko ntacyo. Mwebwe rero, reka mbabwire ukuntu ibintu bigiye kugenda. Mujyane kuri polisi mumenye se. Ntitugusiga nawe. Cyangwa se Ntitugusiga. dore icyiza. Avuga ko nawe uri se. Dore icyiza, umwana nk'uyu mucisha akanyafu akagira. Imyaka ingahe yo gufungwa sha? Kazane, kazane nawe. Mo jìyà lọ, you will move out. You move out of this house. You will move out of this house. I don't care where you want to Nuko gukubita. Bazane inkoni. Ubitse Bazane indagara. inkoni rwose. Umva se, ntababeshye, mwanyerereje, mwanyerereje. Uyu mwana nimumucishe akanyafu birangire, ariko mukomeze mugenzure mushake se uwo ari we. Ibintu byo kugenda yiyitirira ngo se ni Damasi, njye ntabwo ndi. Tuje. Njye ntabwo- Uje gusanga uri se. Dusanze aho uri se. Toka mugende mwebwe. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn Abana ọmọ yìí b'ubu o. babaye gute? Mo jìyà lọ, you Umwana will ndamubwira ngo move out. yawuge yambare ajye muri Sunday school. Njye nariharahaje mugurira imyenda myiza kuri iyi, arangije ajya kunsebya ngo arimo ariba, aragira ngo bamfunge. Things say they wise. Nguku, njye muri gereza ziri umwana. Reka reka, ntibazamfunge. Ese papa Damu, ko nduzi ibyishimo byakurenze, umuhanda wawuzuye, byagenze gute? Waretse se papa Bruno, Damuro wanjye hano haruguru haje umushinga. You be mumu. Umva, umwana ufite imyaka 5 bari kumukubita 500,000. Urabeshya. Wapi, ntago mbeshya. Ariko ubwo ni tombora? Ntabwo ari tombora. Ariko abantu bagira amahirwe. Kandi Burino wawe arayifite. Ngo? Burino wawe arayifite. Imyaka 5 nyine ndabizi ko ayifite. Nawe yajyamo noneho rero. None se bari gufata buri mwana ubonetse, buri mwana wese baramufata? N'ubu mugejejeyo ni nk'ako kanya bahita bamwandika. Nk'ababeshyi, mwankerereje. Uyu mwana nimumucishe akanyafu birangire, ariko mukomeze mugenzure mushake se uwo ari we. Ibintu byo kugenda yiyitirira ngo se ni Damasi, njye ntabwo ndi Tuje njye ntabwo gusanga ndi uri Urabyumva utuhamugejeje. Ngo mugejejeyo ibyo 500,000 nanjye nabibona. Senyi sabiri hamwe bahita babiguhereza. Ntabwo ndi kubishyira mu mutwe ngo numve birimo birajyamo neza. Ahari. Bose bari kugendera kuki? Nyamukuru, ingingo nyamukuru cyamani ishobora kuba iyo ngingo nayo mfite yewe. Icyambere cyo ni uko uba ufite umwana yujuje iyo myaka 5 w'umuhungu. W'umuhungu. Nta kindi kintu bagusaba? Nta kindi kintu, ni ukuzana imyirondoro yawe gusa. Nese babaye basaba mituweli ko ntayo ndatanga? Mituweli wahita uyitanga muri ibyo 500,000 baguha. Bigakunda, Burino wanjye ndamuzana. Mbaze papa Burino. Yego, ndakumva papa Damu. Nibagiye kukubwira. Aha. Umwana wawe atagwaye? Ntabwo arwaye. Ntabwo bashaka abana bagwaye. Yigeze avunika se? Ntabwo yigeze avunika. Ntabe nta mvune n'imwe yahuye nayo? Oya, afite ubuziranenge se, yaranakomeye. Nimba bashaka b'imyitozo, umwana wanjye arakomeye, ndamwizeye. Baba Burino wanjye bamutwaye, ubu mumbye 500,000. You be mumu. You think say they wise. Nshako naba injiji. You are a mumu man. Burino! Apostle, we hear of this. Burino! Jesus! Burino! Burino mwana wanjye, umeze neza? Ntabwo meze neza cyane papa. Ujya uramera neza. Amafaranga yabonetse. Amafaranga yabonetse. Mbese Burino, ubaye iki kukubise hasi, ubaye iki? Reka bamvunaguye papa. Umwana wawe atagwaye? We ntabwo arwaye. Ntabwo bashaka abana bagwaye. Yigeze avunika se? Yawe imbuza amafaranga, hagarara neza Burino. Burino, urumva utakandagira ngo bikunde? Erega bamvuniye mu bujana papa yewe. Ariko waruhoni we, ubujana butubujije 500,000. Papa, ni wowe ruhoni. Ngenda kubwiye ngo Satani.